ibihe byiza nanone kuri wahisemo kubana n'ibicuti vika twizere yuko ukomeje kumererwa neza uri wose yatandukanye ukurikira gahunda z'ibicuti TV. Umukecuru w'imyaka 80 yemeje gushyingiranwa n'umugabo arusha imyaka 45 yose. Uyu mukecuru anavuga yuko kandi uyu mugabo ngo yatumye yaba yaragaruye ubusugi. Umukecuru w'umwongereza akazi witwa Iris Jonas w'imyaka 80 yakundanye kuri Facebook n'umusore w'imyaka 35 ukomoka mu Misiri n'umugabo witwa Hamad Ahmed Ibrahim. None kugeza ubu ngubu aba bombi biyemeje kurushinga. Uyu mukecuru yavuze ko uyu musore bagiye kurushinga atamukundiye amafaranga atunze ngo ahubwo bombi urukundo rurimo ruragenda rubabungabungamo. Mukecuru kandi yavuze ko nyuma yo gutega indege akerekeza i Cairo agahura na Ibrahim ngo yongeye kumva asubiranye ubusugi bwe. Iris yabwiye abanyamakuru ko we n'umugabo we bamaze amasaha atari make bakubatera akabariro nyuma gato yo guhura, ndetse ngo uburyohe babikuyemo bwatumye biyemeza guhita bashyingiranwa nyuma y'iminsi ine gusa. Ngo ariko ngo bakubita n'imbogamizi y'ibyangombwa. Iris utuye ahitwa Weston Super Mali mu Bwongereza yavuze ko ari kwitegura gusubira mu Misiri guhamya isezerano n'uyu muyisilamu. Yagize ati biratangaje, numvise nongeye kuba isugi, ntabwo byari byoroshye ariko byari mu rukundo cyane. Uwahoze ari umugabo wanjye twatandukanye imyaka 40 ishize yambwiye ko ntaryoshye imibonano mpuzabitsina ariko nabonye ko yibeshye. Icyo ufite abana babiri barimo uw'imyaka 54 n'undi myaka 53 yavuze ko urukundo rwe n'uyu muyisilamu ari urukundo rw'ukuri. Arongera agira ati aramutse yarankundiye amafaranga yaba yaribeshye kuko ntunzwe n'imperekeza. Yambwiye ko azabanza kunsinyira amasezerano n'umutungo wanjye kuko ashaka njye adashaka inzu ntunze. Namaze igihe nshimisha abantu, nicyo gihe nanjye ngombane n'umugabo nakunze mbere y'uko mpfa. Uyu mukecuru aba mu nzu y'ibihumbi 22 by'amapound ndetse ahabwa buri cyumweru amapound 200 imperekeza nayo aba afite ubumuga. Uyu mugabo Mohamed ukomoka ahitwa Jiza yirukanwe ku kazi nyuma yo kugata agiye guhura n'uyu mukecuru yihebeye. Uyu mukecuru akigera mu Misiri yahanutse ku ngazi z'indege aravunika bituma amara iminsi mu bitaro. Aba bombi bamara amaji rero kubana, aho uyu mukecuru yavuze ko ashaka kwimurira uyu mugabo we mu Bwongereza ariko ngo nibyanga azanajya no kubana nawe n'uyu Muhammad mu Misiri. N'ibicuti TV ufite ikibazo cyangwa igitekerezo ufite n'inyunganizi nabyo ubidusigire muri comment. Hanyuma niba utarakora subscribe nawe yikore maze tujye dukomeza kubana nawe mu makuru agiye atandukanye ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye. Bicu TV dukomeza kugenda tukugezaho ibihe byiza.